Andimwe ari mu murongo wo guhindukira kandi ntago Justin ari igikenya ntago Justin ari igikenya kandi niba hari umugabo ushobora kubaka ubwami bw'Imana kandi bugafata umurongo Justin arimo ni kamvuga niba ari ikibazo cy'ubuzima niba ari umwanzi sinzi cyangwa byabaye nka byabe ni ngombwira abo mugendana nkubwira uriwe nabo bagendanye bamwanduje bikundi ni bibi bundi Justin no mu ba pastor ngenda mbona Justin reka mvuge ngo yarateshutse yivanga ni kamwite Efraim yakoze rimwe yivanga n'abanyamahanga bituma amera imvi z'urutarutaro ariko ntago Efraim yari umupagani nta nubwo Efraim yari igikenya nta nubwo Efraim atubahaga Imana ahubwo kwivanga kwa akantu nave mu gikundi nasohoke muri uriya y'abakarudaya asubire ku rufatiro ntago Imana yanga Justin n'ukuri kandi nta n'umuntu Imana yanga avuze ijambo ryiza aravuga ngo nugaruka Uwiteka nawe arakugarukira nico cyamagurukije rega intego nuko dusubira ku isoko nshimire Justin birabinyeretse ko Justin n'umuhanuzi kandi afite umutima umenetse rero kujya iwanjye reka mvuge ngo kwa mugore aho abana bari ni uburyo bwo kugera bati tumukubite tumumenagure aceceke afunga umunwa noneho ntibakamenye ko ahubwo ari bwo bari kwenyegeza itanura karindwi Imana ntago yigeze ishingira ku byo bakuvuze no ku byo abantu bagiye bagusebya ahubwo Imana y'ubwayo ifasha umwanzuro wo kuza kwirebera kuri tere Imana yiyiziye mu kibuga aho byabereye aho bavuga ko wasambaniye warangiza ugahakana aho niho yiyiziye aho uvuga ko wagiye mu bapfumu warangiza ugahakana aho niho hamuzanye aje kureba ko wagiyeyo koko aho bavuga ko wakuriyemo inda ukavuga uti ndarengana nasanga warayihubuyemo haraza kukudiha mbese mu yandi magambo yiyiziye kuri tere yanze kumva amabwire yanze kwishinga amagambo bakuvuga uvuga kurengana uvuga ko bakurenganya uvuga ko bagusebya uvuga ko ari ukwandagaza itorero uvuga ko mbese bakwatatse hari kumva ijambo riravuze ngo ndamanuka ndebe ko ibyo bakuvuga ari uko nimuzana imigabane nimuzana ibingibi mbese muhangayikishijwe n'amaturo kuruta guhangayikishwa n'intama Imana yabahaye gushumba muzabona ishyano nimutihana muzahura n'akaga muzabona amabara mutigeze mubona kasita Uwiteka ari we wiyiziye kuri tere abantu babaye imbere y'Imana mu bihe byashize mwibuke musubiza amaso inyuma Imana yatangaza iritangazo ibi bintu Imana ije kubisenya kasita ariyo yiyiziye noneho ntawe itumye Imana igiye gusubira mu mibare Yesu agiye kongera abarure izo ntama mwangije izo ntama mwamaze kugurisha izo ntama zose mwagize uko mushaka muzaziryozwa nimutihana mbonereho gutanga iyi message umushumba wabakiri mu mwuka w'Imana niba umaze kubona utwo washakaga nakugira inama yo guhindura systeme ugahumanura urwo rusengero kitandukanya n'izo mbaraga hanyuma ukayoboka Kristo nta kizatuma itagukoresha dutunze tudakoresha ayo maparofini tubayeho tutafite izo mbaraga ndabizi mijugujugu ndayiteguye ariko ibyo nta kintu bimbwiye umurimo ni uwa data umurimo ni uw'Imana umurimo si uwa Theogene Tu
reka ngusuze kandi nkwifurize amahoro y'Imana uteze amatwi ibiganiro byose bica ku Musaraba TV. Wahageze rero kora subscribe nimba utarayikora, ariko kandi nimba warayikoze ihangane ujye sharinga n'ibiganiro nimba ubikunze, ntukabyiherane niko nkunda kuvuga, kugira ngo ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bugere ku isi yose. Ni Benepa nk'ibisanzwe rero, ndi kumwe n'umukozi w'Imana Theogene, umuhanuzi w'Imana Imana yo gukoresha muri iyi minsi. Ndi kumwe n'umukozi w'Imana Theogene, umuhanuzi Imana kugenda ikoresha muri iyi minsi, kandi kugenda ikoresha iby'ubutwari. Namugaro yo kugira ngo twongere tuganire ku byurutse imitima, kaganiza abanyarwanda, aganiza isi yose. Ese ijuru riri gutangaza iki muri iyi minsi? Uraho neza rata? Muraho. Umeze neza? Turashima Imana. Gahunda ni yayindi. Yayindi. No gutuza ugashishika. Ndashaka imwe uzantungure, nzakwakira ufite morale byataye. Morale burya ibiri ahantu muri tiriwari. Biterwa n'itusha Imana ikanze. Amakuru se ni meza. Umeze neza? Ndashima Imana yo kabyara abahungu n'abakobwa. Tumaze iminsi dukoze ikiganiro nk'ubwira abantu bakwatatse, umbwira ngo ubibonye ngo urisekera. Gaciro ni amavuta, njyewe se ninde unkeneye? Nta muntu nahagurutsa natuma mpagurukira. Ariko batangiye gusaba imbabazi, bagusabye imbabazi. Imana ibaho umugisha. Pastor Justin amaze gusohora ikiganiro asaba imbabazi, avuga ko wamubabarira. Ziriya mbabazi wazakiye ute? None se ugira ngo udatanze imbabazi? Bo icya mbere buriya wenda ndi umwe mu bantu bakunda kurinda ijambo ryabasohotse mu kanwa, ndinda ijambo navuze. Buriya mu bintu bya mbere bikora ku bantu ni ugutatira indahiro. Burangewe rero iyo narahiye kutavuga ku muntu runaka, turamuvuga tumwibasira, yaba kumwibasira yaba no kutamwibasira, ngerageza kubanza kugenzura ijambo ryansohotse mu kanwa. Uriya muvandimwe niba koko, ariko nkurikije uburyo namubonaga, nagerageje kumwitegereza, hari ijambo yakoresheje ngo baba batureba, iyo turi mu kuri n'iyo ari mu binyoma barabimenya. Umuvandimwe ari mu murongo wo guhindukira, kandi ntago Justin ari igikenya, ntago Justin ari igikenya. Kandi niba hari umugabo ushobora kubaka ubwami bw'Imana kandi bugafata umurongo, Justin arimo. Justin arimo. Nikamvuga niba ari ikibazo cy'ubuzima, niba ari umwanzi, sinzi cyangwa byabaye nka byabi ni ngombwira abo mugendana nkubwira uriwe nabo bagendanye bamwanduje. Biriya bikundi ni bibi. Ubundi Justin no mu ba pastor ngenda mbona, Justin reka mvuge ngo yarateshutse. Yarateshutse yivanga, kamwite Efurayimu. Efurayimu yakoze rero imwe yivanga n'abanyamahanga, bituma amera imvi z'urutarutaro. Ariko ntabwo Efurayimu yari umupagani, nta nubwo Efurayimu yari igikenya, nta nubwo Efurayimu atubahaga Imana, ahubwo kwivanga kwa Efurayimu nibyo byatumye akorerwa biriya byose, akora amadega yose. Ntago Justin nave mu gikundi. Yavuze ko itandukanye nabyo, ariko reka tubirebe. Nongera akantu, nave mu gikundi, nasohoke muri buriya y'abakarudaya, asubire ku rufatiro. Ntago Imana yanga Justin, ni ukuri, kandi nta n'umuntu Imana yanga. Avuze ijambo ryiza, aravuga ngo nugaruka Uwiteka nawe arakugarukira. Nicyo cyamagurukije rega. Intego nuko dusubira ku isoko. Ntago uriyo ngo wishimire ko abantu barimbuka. Oya. Ntago ari insi. Hari abahanuzi bajya ku musozi gusengera ibibi bahanuye kugira ngo bisohore bemerwe. Oya, ntago ndi uwo nguwo. Nubwo abantu baba bavuga bati buryo yifata, buryo yitwara, nge mbabwiza ukuri, ifuhe ryanjye rindusha ibiro. Buriya na kera nagendanaga inkoni abanzi samuduha, nabaga nambariye ku nkoni
mu kuguru uri gusenga jewe ibeshye se ubeshye ngo iravuze nkugenzure neza nsanga ahantu bikuye ni amakuru radio isohoye amakuru RF isohoye amakuru BBC irisohoye amakuru nawe ukaza uti ni mwumve aya oya imbabazi rero nawe urazimuha ntago Justin arampamagara wenda ngo tunaganire ku byo byose turi buze kuvugana ariko naciye message zitandukanye zimbwira ngo tubwire Theogene nawe yatura ijambo ndakubabariye kugira ngo nawe aruhuka mu mutima. Oya ntago ndaryatura kandi nta bugome mufitiye. Oya Justin afite ahantu yanyuze sibyo kandi aho yanyuze hariho hose icy'ingenzi nuko yihana sibyo nge Justin tuzahura tuzahura cyane ko sinanamusuzuguye cyane ko nta nicyo mpfa nawe nta nubwo tuziranye na biriya bavuze ngo natse ngo uriya mugabo nyiri televiziyo uyu bafashe ntashaka kuvuga izina buriya mvuze ngo izina runaka mu kanwa kanjye I know abari no nukuri kw'Imana Uwiteka bimore ndetse bikabije buretse nakubwiye ngo ndinde ijambo navuze ubugingo bwanjye Uwiteka azabujugunye mu muriro w'Iteka ntago nigeze nsaba uriya mugabo amafaranga kugira ngo oya biriya nuko bidefanda kugira ngo ubundi hano muri social media harimo akantu gateye gatya iyo badashaka bashobora kuba bazi ngo kuba narabihanuye bigasohora ngiye guhitinga abantu banyoboke mbakureho abantu bati rero reka dukereye ikintu cyane ko nubyamamaza nari nzi ko naramuka arongo yazaba umugabo nyamugabo ntago ibi nigeze mbitekereza rero ntashiduka ninjiye ahatari ngombwa ntago nabasabye amafaranga cyane ko no kugira ngo nishyure inzu ntago bisaba kujya kureba uriya mugabo wenda abantu banabyumve duherukana nkiri umusore muri 2011 nibwo mperukana n'uriya mugabo Ribu yabaye ihamagaye hanyuma rero guhaguruka muri ariya mavuta n'ubutumwa nari mfite ni message buriya bwari ubuhanuzi buri irijanse nta nubwo bwagombaga kurara mu nzira kuko umuhanuzi uhanura ikintu kizatinda abacyumva rero nikizihuta nacyo abacyumva umuhanuzi ubirimo neza we aba yiyumva nshimire Justin birabinyeretse ko Justin ni umuhanuzi kandi afite umutima umenetse rero kujya iwanjye reka mvuge ngo kwa mugore aho abana bari ni uburyo bwo kugera bati tumukubite tumumenagure aceceke afunga umunwa noneho ntibakamenye ko ahubwo ari bwo bari kwenyegeza itanura karindwi ya sinzi n'uwo nabonye bahamagaye w'umugore bamukubita hariya ngo twarabyaranye wenda iki nkivuge abantu bagende barebe uwo mwana afite imyaka ingahe Theogene yashatse ryari ngo namufashe tuvuye gusenga ibyo nta kintu binambwiye nari mbizi narabibabwiye hazaza n'abandi ubu nshaka nahita mpagurutsa dosiye yo gukurikirana bari abantu bombi uriya mwana bakamuzana sibyo kuko umwana yabonye se bakansinyira ko bamumpaye kandi bakamumpera imbere y'ubutabera bakanamumpera imbere y'isi sibyo hanyuma ariko se nshuti yanjye narabivuze ko umuntu uzazana umwana muri social media sibyo akavuga ko dufitanye umwana we rikamucika akabyemera ni ukujya imbere y'ubutegetsi mu mategeko
umuntu yavuze ko dufitanye umwana, mwese mwarabyumvaga muri social media, uwo mwana ndamushaka namumpe, kandi ansinyire ko azarinda apfa ataje kureba aho uwo mwana aherereye. Hari impamvu, kuko buriya umuntu baguhaye 2, 5 bati dufashe utwumvishe, kamvuga iki, bazina banjye, inshuti yanjye aruhukire mu mahoro Pastor Theogene, mwacuruje urupfu rwe, urupfu rurarangira, hanyuma views zibaye nkaho zicogoye, hakurikiyeho ikindi kintu mucuruza, oya hajemo ikindi kintu. Buriya Theo yacurujwe mu bice 4, narabikurikirana. Igice cya mbere ni inkuru ivuga ko umukozi w'Imana wamenyekanye kuri Nzahuke Pastor Theogene yitabye Imana mu mpanuka yabereye i Kampala muri Uganda, sibyo? Iyo niyo nkuru ya mbere yasohotse. Njye nanabibona bwa mbere nagize ngo muri gutwika bya bindi byanyu byo muri social media, kandi ikintu ndi buvuge hano gisohoka uko nakivuze. Oya, icyo ijambo navuze mujye muri sohora. Noneho haza kubaho arapfuye, turashyinguye, birarangiye, turarize, birashize. Hanyuma hatangira kugaragara abantu bazana abana bande ba Theogene. Nibaza abo bana murabashira umurambo, murabashira imva, murabajyana ku gituro, murabashira he? Hanyuma iby'abana birangiye hakurikiraho abagore batewe inda. Ikivuyeho mubona ntigihagije, mwataka umugore we ngo yajyanye indabo kwibuka umugabo we, ngo yaterekereye, mubona ntibivamo. Ibyo bivaho. Haje ngo niba ari umugore ngo yabyaranye na musaza wa Siya, wa mama Pastori, ibyo biratogose bivaho. Uriya mugore waje ngo bajye mu bitabo kumuhima, akoreramo hano mwibereshi, afura abantu mu mutwe. Rero nshuti zanjye, mugende mufate n'abandi bana mukora ifamu, buriya mugende mubaze uriya mugore mutese. Aha ntago ndi kwisobanura, ariko ndagira ngo abantu kwanduza izina ni ibintu byoroshye. Kamvuga iki ngiki, biroroshye kuriza umuntu wasekeje, ariko niba hari ikintu kizakuvuna kikakwahagiza ni ugusetsa umuntu warijije. Ni ibintu bigora. Nshatse kuvuga ko ntacyo bakora ngo bagarure ibyahise. Icyakora imbabazi z'Imana, nk'umuhanuzi w'Imana, nk'umukozi w'Imana, imbabazi z'Imana ziri ku muntu uwo ari we wese wemera kugarukira Kristo. Ariko ntago mwanyumvise nabi. Theogene ntago ndi umuntu udatanga imbabazi, sibyo? Njyewe Juste, sibyo? Mfite uburyo nzamubabarira nk'umuhanuzi kandi mubabarire nk'umukozi w'Imana. Si ngombwa ko apfukama imbere yanjye, sina ngombwa, kandi icyo yatuye ntago nakimuteyemo, gusa aya makuru nari nyafite. Nibyo Imana ifite umuntu yasezeranije ubugingo. Ejo bundi nabwirije ijambo rivuga ngo umuntu ufite icyo amariye Imana ntizamutakaza, ntizanamuhomba. Imana ifite itushi igenda ikanda abanyabugingo bakagaruka mu mwanya wabo, kandi Juste Imana iramukunda. Ngewe nari mbizi nihishurirwa ndarifite. Juste niyo yakijandika 100 kurindi, yamunyuzaho igishari nk'umuntu ikamukebura, sibyo? Okay, sawa. Rero abantu bagabanye kumenyera Imana. Twe twakubahukana nk'abantu, twakora mabi nk'abantu, ariko iyo hajemo ijambo Imana, ahangaha abantu bajye bashiramo akandi kana. Hari nk'umuntu wanyibasiriye, niba ari Byiringiro. Yes, ahantu hose mbonye muri comment ahantu, buri cano yose nyuzeho Byiringiro. Ndagira ngo nkumenyeshe ko sinkuzi, wenda ushobora kuba unzi, ukaba unzi muri Antikite. Uyu munsi turahandi hantu, uzaze umbwira uti Theo warambabaje cyangwa se dufitanye ikibazo runaka. Ariko ahantu hose unyuze untuka,
ejo utazahura n'ikindi kintu kandi wenda n'ibyo uvuga ari ukuri ariko ukaba udafite amakuru ko uyu munsi Theogene nibishaka ndi umukirisitu sinzi nanasoza aka kantu numva ngo hari n'abandi twagiye dusengana nagize abagore ntago Theo nkoze muri ribuyu ntago nkoze muri muvura kandi nayo mashini irayisatura ntago rero ndi umugabo utagira urukundo ngira amarangamutima iki kukivuga gutya ntago bishimangiye ko abo bagore bose ari abagore banjye ariko se kandi Theogene ni mubi kuva ku itariki ya mbere kugera ku yindi ya mbere hanyuma nimuvuga ibibi by'umuntu mujye munahindukira mugerageze muvuge n'ibyiza yakoze kuva ku wa mbere kugeza ku wundi wa mbere ni ibibi gusa nta kintu kizima kuva mvutse cyiza ndakora ngo isi kimenye hanyuma mbonereho kuvuga iki kintu mwireba uruhande rw'ibibi umuntu yakoze mukate murebe n'ibyiza umuntu yaba yarakoze ubundi iyo niryo vuga butumwa Theogene uko yari kera uyu munsi yarahindutse n'umukozi w'Imana rwose ubu tuvugana rwose ijuru riri imbere yanjye ndarireba ahubwo muze dufatane mu maboko dufatane mu mugongo twubako inyabutatu y'umwuka tujye mu ijuru gahunda ni ukujya mu ijuru kereka niba nta maso mufite ngo murebe rero nako kantu numva gashaka kuvuga Juste ko asabye imbabazi mwiyere kubona urabona hagiye gukurikiraho inde kuri Juste byose amakuru yafite nta mpamvu y'ibintu byinshi abaye Imana irabazi abaye Imana yabamenye kera kandi hari ijambo yavuze ati Theo niba hari icyo dupfa Juste ndahiye Uwiteka nta kintu mpfa nawe sindahura nawe unambajije ngo ubahehe uretse biriya nyine mwavugaga ngo igasanze nambuye abantu n'ibiki bisa nabyo nta n'ahantu ndahurira nawe n'ubu dushobora no guhura gutya bikansaba gushishoza neza kugira ngo menye ko ari Juste ntawe nzi umbajije ngo atahahe njye ntabwo njya mpimba ibinyoma ntiwambaza ngo abahehe mu kahe karere mu wuhe murenge uwabeni naba mbeshye kandi Yesu ampamagara hari ikintu namwemereye naramubwiye ngo nubona ngiye gutana nkinjira muri systeme yo guhimba ibintu uzakande rya tushi ritegura umuntu mite nitahira cyane ko ndahazi icyo kintu iyo nacogoye ngahura n'ibi byose n'ibisa nabyo ariko nkibuka ko iwanjye mpazi 2015 nararitambagiye ndashaka kuzabaganiriza neza hari n'umuntu wampamagaye arambwira ngo Theogene ndagira ngo nguhugure nge ndabanza nkagutega amatwi ati imirimo wavuze ko imirimo n'intuza n'ubugingo nijoro ntaho bihurira mujye mutangira ikiganiro hanyuma mu gisozi mwataka umuntu mwacyumvise abantu rero bumva akantu gatoya akaba ariko banoshamo akaba ariko birukankana hanyuma mbonereho no kubivuga isi yose inyumva ntabwo umuntu ajya mu ijuru imirimo imuherekeje oya ibyo dusoma byanditswe n'abantu hari abari bari mu mwuka hari n'abari bari mu marangamutima yabo hari n'abari basenze sibyo ntabwo Bibiliya yanditswe n'abanyamwuka gusa harimo abanyamategeko harimo abari mu nzozi barimo ba Daniyeli ba Yohana bahishurirwa ntabwo rero abantu bose banditse Bibiliya bari bahuje umutima umwe aha niho mugomba kwitondera nkura abantu mu rujo kuri iki kintu cy'imirimo bavuga ngo igenda ibaherekeje imirimo igenda mbere wowe ugenda ubisangayo kontineri zawe bazambutsa mbere z'ibyo wakoze noneho umve iyo bagiye kugucyura iyo utashye bo baragenda bagafata bya bintu wakoze hari umunzani upima imirimo wakoze
noneho baravuga ngo dushingiye ku mirimo uyu muntu yakoze, ni amakontineri abiri, nta kontineri ya gatatu ibaho. Kontineri ya mbere ni imirimo wakoze, kontineri ya kabiri ni ibyo waciyemo, wihanganiye ibiki, wanesheje ibiki, ibyagutsinze ni ibihe. Hanyuma ibiro by'ayo makontineri nibyo bigena aho uzatura. Oya, birahahuriye nanone. Urumva imirimo igenda mbere, wowe ugenda uyisangayo. Noneho umudugudu uzaturamo bawugukatira bashingiye kuri bya bintu wowe wakoze, uburemere bwabyo, ibyo wihanganiye, ibyo wanyuzemo, uburyo watotejwe uzira umurimo w'Imana, abo wagaburiye, abo wafunguriye, abo wambitse, biriya bintu byose barabipimura. tuzategura ikiganiro cy'umwihariko dusobanurira abantu ubwo n'abo bantu wenda ubwo hari n'undi wabigenjeje atyo nawe wenda abantu bibaza byinshi. Hanyuma ndacyasaba imbabazi abakunzi b'Umusaraba TV, ndacyaca bugufi, iki cyo banza nzakihana mpaka. Niki ngiye kwihana rero? Mu telefone, iyi telefone mubona mberetse kuyikontorora yarananiye, murampamagara umutwe ugashyuha nkumva pe mbuze uwo nitaba n'uwo ndeka, ariko mbashimire ni urukundo mudukunda, Imana ibahe umugisha. Ikindi iyo ubonye ntagusubije, hari aho mbega mu yandi magambo birenze jewe, birenze kubikontorora, byahura na ya mashuri yanjye rero muzi tuziranyeho, basi tudahurizaho bikaba akarusho. Hari unyandikira Icyongereza kandi ubwo urumva nawe urabyumva, undi nyine agakubita mu Gifaransa ubwo nyine nawe urabyumva, hanyuma ukabona undi yaje mu Giswahili, undi mwiringara, undi mu byo ntigeze nanabona. Namwe ubwo muhite mwiha igisubizo, mujye mumbabarira nituvuga ijambo ry'Imana mufashwe, utere haleluya, hanyuma uryizere mwirije kugukiza imvune yo mu mutima. Rero niyo mpamvu mubona bamwe mwampamagaye mwambuze, abo duhanye gahunda ugasanga bamwe bararyamye abandi bari mu kazi. Iki kintu uzakindenganiriza we azaba mpohoteye. ubwo najya guhamagara akakubura zihangane cyangwa yohereze voice, nabona ntamusubije ntabyite ngo nagasuzuguro ngo baba baduciye amazi. Biyubashye nkamwe, narabayeho nta numbwira ngo umeze ute. Rero mwubahwe, ngiye kuvuga Icyongereza, je t'aime you, nicyo I love you so much, mwese tout le monde. barakivuze kandi Ndabakunda cyane, munyereka urukundo, abangiriye inama, bambwira bati humura, bambwira bati komera, abampugura, nimwe nari narabuze kugira ngo mbe umuntu. Rero Yesu abaho umugisha, murakoze. urakoze cyane Theogene. Reka twinjire ku ijambo ry'Imana. Ibiganiro byo turacyari kumwe ntaho giye, kuko ntabwo Imana iravuga, nzi ko haracyari iminsi. Mfite isezerano ryo kurama ku rwego nanjye rukomeye. Reka no twinjire mu ijambo ry'Imana. Ibyo byose no minsi watubwiye ko ugiye kujya uvuga uhanura mu ijambo ry'Imana cyane. Reka tugusabe rero noneho usenga Imana undi twinjire mu cyanditswe. Mana turagushimiye, uri umukozi w'umuhanga, waraturinze, urinda abanyarwanda, urinda inzego zitandukanye, warakoze. Twinjiye rero mu mwanya wo kumva ijambo ryawe byo kuri uyu munsi wa kane. Ubane natwe, isoko y'amavuta ntizibe, Mwuka wawe wera aba ari we utuyobora mu byo tugiye kuvuga. Urakoze Yesu, amen. Amen. Reka rero dusome ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'Itangiriro, ibice 18 umurongo wa 20. Hanyuma teme y'iri jambo iravuga ngo Imana yigiriye kuri tere aho byabereye. Niyo teme
niyo teme y'iri jambo. Uwiteka yihagurukiye ubwe kujya kuri tere kureba aho byabereye, aho byakorewe, niho yigira, mbega niwe wiyiziye. Reka rero badusomere badufashe. Reka dusome mu izina rya Yesu, itangiriro 18:20. Titiri iravuga ngo Imana ibwira Aburahamu ko igiye kurimbura Isodomu. Imana ibwira Aburahamu ko igiye kurimbura Sodomu na Gomora. 20. Uwiteka aravuga ati ubwo gutaka kwibera Isodomu ni Gomora ari kwinshi, kubera ko gutaka ukw'abarega Isodomu ni Gomora ari kwinshi, ibyaha byabo bigakabya cyane, hanyuma ibyaha byaho bikaba bikabije cyane, ndamanuka ndebe ko bakora ibihwanye rwose no gutaka kw'abaharega. hanyuma ndaza kumanuka ndebe ko bakora rwose ibihwanye no gutaka kw'abaharega kwangezeho. Kandi niba atari ko bimeze, nukuri nisanga atari ko bimeze ndabimenya. abo bagabo barahindukira bavaho bagenda berekeza Isodomu. Abo bagabo baragenda bahindukira berekeje Isodomu. Aburahamu agihagaze imbere y'Uwiteka. Aburahamu yari agihagaze imbere y'Uwiteka. Komeza. Aburahamu asabira Isodomu. Hanyuma rero abantu nimusabire Sodomu. Aburahamu aramwegera aramubaza, warimburana abacyanutsi n'abanyabyaha? Ese koko Uwiteka we, ko wiyiziye kuri tere uraza gufata umwanzuro urimburane abanyabyaha n'abakiranutsi? Ahari muri uwo mudugudu harimo abakiranutsi 50. Ese muri uwo mudugudu nta bakiranutsi 50 baba barimo? Waharimbura se koko kubwo abakiranutsi 50 bahari? Ntibikaguturukeho kugira utyo. Hanyuma Uwite ntibiguturukeho kubikora utyo. Kurimburana abakiranutsi n'abanyabyaha. Kurimburana abakiranutsi n'abanyabyaha. Abakiranutsi bagahwana n'abanyabyaha. Abakiranutsi bagahwana n'abanyabyaha. Kirazira. Rekeraho baze gukomeza, ni inkuru ndende, ariko topic iravuga ngo Uwiteka ubwe yiyiziye kuri tere aho byabereye. Mu yandi magambo afite impamvu zimuzanye. Bibiliya yazisobanuye. Bibiliya yavuze ngo hari abari kurega Sodomu ibirego byinshi. Noneho ikintu kimuzanye we nukuza kureba k'ibyo bintu baharega koko bihari. Bibiliya yavuze ngo nisanga atari byo ndabimenya, ariko nugira umwaka ugasanga ibyo bakuvuga ari ukuri, ufite ishyano ufite ishyano. Abantu bihanganire systeme ndimo na mudu ndimo, ndashaka kuvuga ntuje. Hanyuma Aburahamu nubwo ashaka guhagarara mu cyuho, mu yandi magambo Imana ikeneye umuntu uhagarara mu cyuho. Muri korari agahagarara mu cyuho, mu itorero agahagarara mu cyuho, muri biro nyobozi agahagarara mu cyuho, muri protokoli cyangwa mu badiyakoni agahagarara mu cyuho. Mu gihugu Imana ikeneye umuntu uhagarara mu cyuho. Mu ntara Imana ikeneye umuntu uhagarara mu cyuho. Mu karere Imana ikeneye umuntu uhagarara mu cyuho. Hano mwitonde, aha muhitondere. Mu mushinga Imana ikeneye umuntu uhagarara mu cyuho. Muri transport Imana ikeneye umuntu uhagarara mu cyuho. Mu rukiko rw'ibanze ikeneye umuntu uhagarara mu cyuho. Mu rw'ikirenga no mu rwisumbuye Imana ikeneye umuntu uhagarara mu cyuho. Muri guverinoma mindani Imana ikeneyemo umuntu uhagarara mu cyuho, kugira ngo Uwiteka
atarimburana abanyabyaha ndetse n'abakiranutsi. Iri jambo uryumve neza witonze. Niyo mpamvu nagerageje kwinginga Imana ngo bigende muri uyu murongo. Ndashaka ko ryumvikana ridafite umuvuduko mwinshi. Hanyuma mushinzwe ibyinjira n'ibisohoka, Imana ikeneyemo umuntu uhagarara mu cyuho ku kibuga cy'indege i Kanombe kuri airport hariya. Imana ikeneyeho umuntu uhagarara mu cyuho. Impamvu kugira ngo Uwiteka atarimburana abanyabyaha n'abakiranutsi. Mu yandi magambo, kugira ngo kampani itirukanwa cyangwa idafungwa hanyuma ukabigenderamo kandi wari usoje ay'itatu cyangwa wari usoje ay'ibiri. Kubera iki? Iyo Imana imanutse kujya kureba, hari abantu benshi mumaze iminsi muburana ko murengana, ariko ako karengane kawe kayiteye kuza kureba. Nisanga ibyo bakuvuga ari ukuri, iraguhana. Ariko nisanga urengana, ni ukuri kw'Imana amageragere ntago uri burareyo, uri buveyo. Hanyuma aho ngaho uvuga ko bakugambaniye, niza kureba igasanga urengana, iraza kuguha ubutabera bunoze. Mu yandi magambo, niki giteye Imana kumanuka kuza kureba? Intego ye ni ukuza kureba ko ibyo bavuga Theogene ari ukuri. Nisanga ndengana, wowe wandenganije ufite ibyago, ufite ibibazo. Ariko nisanga ibyo bamvuga ari ukuri, ubwo nanjye mfite ibibazo. Bese mu yandi magambo, Imana yanze amabwire ya rubanda. Aha mu nyumve, yanze gushingira ku matiku, yanze no guhagarara ku byo bakuvuga. Ahubwo yo nk'Imana izi gushishoza, biyiteye kwiyizira i Burundi kuza kureba ko ibyo bakuvuga ari ukuri. Ije mu Rwanda kuza kureba ko ibintu bari kukuvuga ari ukuri. Ariko nisanga bakubeshyera, uwakubeshyeye afite ibibazo. Hanyuma muri Kenya iraza kureba, muri Tanzania iraza kureba, hanyuma East Africa iraza kureba, Sudan iraza kureba, Madagascar iraza kureba, Togo iraza kureba, isi yose iraza kureba, mu Burusiya iraza kureba, mu Budage iraza kureba, mu Arapisi iraza kureba, aho ku mugabane wa Aziya iraza kureba, ku mugabane w'Uburayi iraza kureba. Bese mu yandi magambo, ibyo bakuvuga, ibyo uvugwaho wiregura kubeshyerwa, baguharabika. Nisanga ibyo bakuvuga ari ukuri, iraguhana. Ariko nisanga urengana, irakurengera. Mu yandi magambo, niba Imana yanze gushingira ku mabwire y'abaguteranije nayo, yo ikaza kwirebera, bisobanuye iki? Reka ntangire itangazo, umuntu wese yisake. Umuntu wese yisake. Umuntu wese yisake. Amen. Umuntu wese yisake. Umukobwa yisake. Urumva, umupolisi ufite ibyo wamuhisha, n'umusirikare ushobora kugira ibyo umuhisha. Ariko Umwuka Wera aje kwisakira, niwe uje gusaka. Kandi ijambo ravuga ngo ntahahishwa. Aha mu nyumve, ibi bintu biraza kumvwa n'abantu bari mu mwuka. Genda mu cyumba cyawe wisake, mu gikona aho utekera wisake, mu bo mubana wisake. Kuko Imana igiye gushira forode zose ku mugaragaro. Niba waranyereje imisoro,
vuga iyo mu mwuka. Niba Imana ariyo yiyiziye inshuti yanjye igasanga wambariye ku mpigi, bakubwira kwihana uburozi uti ndagapfa ndagapfusha uw'abasindi sindoga, cyane ko nta n'urukiko rubigushinja nta n'ubiguhamya. Ariko uyu mwami wiyiziye ntago nzi ko wowe nawe muri bukiranuke. Umaze igihe usambana, wicecekeye, wihishe hariya muri geto yawe no muri ofisi yawe, muri biro yawe. Mbese urakenesha uwo ushaka ugakiza uwo ushaka, wirukana uwo ushaka ugahakaza uwo ushaka. Mu yandi magambo urica ugakiza. Nuko imbaraga ufite nuko muri gukora nizo ziri kugukoresha nta kibazo. Ariko umva itangazo rivuye ibukuru muri ofisi y'ijuru. Imana yo yakomeje kumva raporo z'abantu bahora bakurega ko kugira ngo ubahe akazi ari ukubanza kuryamana nabo. Imana yanga kugucindura ishingiye kuri ayo mabwire. None ko yiyiziye urayikizwa n'iki? Muri iyo biro uraza kuyikizwa n'iki? Aho muri ofisi uraza kubigenza ute? Wabaye umunyamaboko na wakuvugaho, mbese waramamaye, wariye hiti, wubatse izina, ariko umva amakuru avuye i Yerusalemu. Bibiliya iravuze ngo ubwo gutaka kw'abarega Sodomu na Gomora kubaye kwinshi, kandi koko ndamanuka ndebe ko ibyo bintu bari kuhavuga ari ukuri, ko ibyo bintu biri gukorwa mu izina ryanjye ari ukuri. Ndaza kubimenya. Ntawe nibasiye, ndi kuvuga ijambo ry'iyampamagaye. Ubwo uwo rireba aryumva, uwo ritareba ashire hariya. Ndamanuka ndebe ko ibiri kubera muri izo nsengero bifite aho bihuriye n'izina ryanjye. Ariko nisanga mumbeshyera mukanamparabika, jyewe Uwiteka inkota yanjye ndayikura mu rwubati, kandi ninyikura mu rwubati sindi buyisubizemo ntarimbuye Sodomu. Aha hantu muhitondere. Ndaza kumenya ko izo parufe muri gutera abantu mukabapuriza hanyuma bagasara mu rusengero. Ndaza kumenya niba izo parufe nzirimo, ariko ninsanga ntazirimo ndakuritura, ndaguhombora. Mu yandi magambo, twagiraga amahirwe ikadutumaho ikavuga iti mwihana. Ukabona umuhanuzi mu muhanda ati ni mwihana. Bamwe bakabatera ibishishwa by'imineke, abandi bakavuga ati mubareke bara baratombotse. None niba bosi nyir'umurimo ari we wiyiziye, muramukizwa n'iki? Nawe muramutera izindi ntosho, nago byabahira. Ubu noneho mbere yaje igihugu isi atarayisobanukirwa neza, noneho ubu rero ayifite neza. Mu yandi magambo, mucunge neza, mushishoze murebe. Narababwiye ngo iryo huha ryanyu rizabakwegera mugira ngo ndababeshya. Hanyuma bosi, amakuru mfite aturuka muri ofisi y'ijuru nuko igiti cyose kitatewe nawe ari buze kukirandura nasanga ibyo bintu murimo atari amaboko ye yabyubatse, araza gusiga kiranduye. Mbaha amakuru, Yesu ari kweza umugeni. Yesu arimo areza umugeni. Yesu ari kweza umugeni. Yesu ari kweza umugeni. Kandi amagare y'abantu benshi yamaze kumanuka. Yesu arimo areza umugeni, ikanzu yamaze kuzura. Iki ntabwo ari igihe rero cyo kujya kuzana amaparufe mwakuye mu bapfumu muvanye muri Nigeria batongereyemo imbaraga z'abakonikoni mukayapuriza bera. Oya,
abo mwishe abo, ubwo ndavuga mu buryo bw'umwuka, abo mwarindagije ni abo ngabo. Nicyo gituma umwami yabonye nta muhanuzi ugifite agaciro, nta n'uruvugiro muri aya madini, afashe umwanzuro wo kwimanukira kugira ngo aze kureba ibi bintu biri kubera muri izi nsengero, ibintu biri kubera mu murimo ko abirimo. Nasanga, haleluya, nasanga ibyo bintu ari byo mwihimbiye, nasanga ibyo bintu mwarabyometse ku izina rye ngo muririshishe, araza kubakanda, araza afite umutsi ari bufate, afite ukuntu ari buze kubigenza. Haleluya. Bibiliya iravuze ngo haboneka umugabo umwe witwa Aburahamu, aravuga ngo Uwiteka we, ese muri iki gihugu ushaka kurimbura nihabonekamo 50 bakubaha, ese uraza kubikora? Imana iravuga ngo hoya, ntawe ndi bukoreho. Aramanuka agera muri 40, Imana iramanuka igera muri 30, iramanuka iramubwira ngo yewe nihaboneka na 20, ntawe ndi bukoreho. Iramanuka igera mu 10, Imana ibwira Aburahamu, iramubwira ngo Aburahamu, no kubwirya 10 niriboneka ndaza kubababarira. Aburahamu aravuga ngo umbabarire kuko nshogoranije Imana. Nshuti z'umusaraba, mumenyereye ibintu, nyamara twinjiye aho umwana arira nyina ntiyumve, aho buri vi rigiye kwipfukamira, aho umugabo agiye kwibariza Imana ye, aho umugore atari bwongere kuzana inzitwazo ngo umugabo yangushije, umugore yangushije, abana barananiye, pasiteri yaramohote. Oya, buri vi ryose rigiye kwipfukamira. Uwiteka ahamagaye Nowa, aramubwira ati Nowa we, ibintu byakomeye, dore ibyaha byakaze, dore ibintu byakomeye, none ngwino nkwereke icyo ngukorera. Iramumanukana, imumanura Nyabugogo, ategiye Muhanga, aramanuka ategiye Rusizi, yinjira muri Nyungwe. Imana iramubwira ngo injira muri iri shyamba. Ntago Imana yigeze ita Nowa, nta nubwo Imana yigeze ivugana na Nowa ibyo itazakora. Imana imfashe nshobore kumanaginga ibi bintu. Hanyuma Imana ihamagara Nowa, imujyana mu ishamba, yinjira muri Nyungwe. Nimvuga Nyungwe cyangwa muri Gishwati cyangwa mu ishyamba rya Kibira, Imana iramubwira ngo dore ngira ishyamba, none Nowa dore ndashaka ureba igiti. Imana imubwira izina ry'icyo giti, imuhishurira ubwoko bwacyo. Yamubwiye ko cyitwa gofero, imwereka n'ubwoko bwacyo. Hanyuma irangije iramubwira ngo ubaze, imuha mezire, imubwira n'ibindi. Nowa arabyubahiriza, afata urukero rwa mbere, baratangira baraseka, inkuge irinda yuzura, nyamara agapfa kaburiwe n'impongo. Imana yaravuze ngo ntacyo nzakora ku ntore zanjye ntakizimenyesheje, nyamara mukomeje kwiziba amatwi, nyamara mukomeje kuyifungana umutwe, nyamara ntawitaye ku iherezo rye. Nyamara ndagira ngo mpanure, nyamara ndagira ngo mbabwire ngo dore ijambo ry'Imana riramanutse kandi ukuboko k'Uwiteka ntikwaheze. Nyamara mube maso, umuntu wese agiye kubaza. Abantu rero muri kubaza mu mitumba, bandi mukabaza mu mivumu. Ntawe ushaka gufata kuri gofero, gofero mwayikatiye, gofero mwayikwepye, ntawe ushaka kuyegera, nta n'ukeneye kuyiteza. Umuntu arahanura, yamara guhanura mukigira abasesenguzi, mukigira abacana, abantu muzi gushungura. Ndagira ngo babwire, iyi gofero muriho mukwepa niyo Mana ishaka ko tubazamo. Jobundi sinzi uwo numvise ngo dufite amahoro, dufite n'ibindi. Imana ni umubyeyi. Ese mutekereza ko hari umwana ukura adakubiswe? Ntawe. Niyo adakubiswe igishyari, ariko abwirwa ijambo riruta inkoni. Mu yandi magambo, ni inyembabazi ndabyemera. Uzaza kubabeshya ko iyi Mana nta mbabazi igira, azaba babeshye, ariko ishira ikuzimu ikanakurayo. Nyamara Imana irica kandi ikanakiza. Ibi rero muri kwishakamo amahoro, mukidekora, mukadekora amafuti, mukadekora ibyaha,
mukadekura amanyanga mushaka gusesengura, ntago bikunda. Mwigize abantu bazi gusobanurira Imana, bazi kuyinjirira muri politike. Ndagira ngo mbabwire, nimutemera guca bugufi, nimutemera kubaza, ntago biri bukunde. Hanyuma ejo bundi nibwo naryamye, nongere mbabwire ngo Imana iri mu kazi, Imana ikomeje umurimo, Yesu ari mu kazi. Imana yitaye ku muntu ushaka kuyikurikira, ibindi ntago biyireba. Nibwo nagiye kubona mbona essence ibaye ikibazo mu isi, sinahani wacu gusa. Essence iba ikibazo, abamotari moto zizamo ibinyenzi, modoka zimera mu rwiri, nta ntambara yabaye, nta sasu ryavuze, ariko kiba ikibazo gikomeye. Ntabwo ari ikibazo kireba u Rwanda, si kireba u Burundi, si kireba Tanzania, ni ikibazo rusange kireba isi yose. Ni ikibazo UN izahagurukira ikabura igisubizo, Loni izabyinjiramo, ntizigera ibona umuti, kuko Imana iri kuvuza impanda, kandi iyi ni impanda ya nyuma. Imana irimo ireza umugeni ku muvuduko uri hejuru, uwumva yumve, udashaka kumva rorere. N'ubundi igihe kirageze, ishanga rikiranuka rikabona Imana, kuko igihe Imana yatangiye integuza cyari igihe kirekire cyane. Imana ntago yigeze ishingira ku byo bakuvuze no ku byo abantu bagiye bagusebya, ahubwo Imana y'ubwayo ifasha umwanzuro wo kuza kwirebera kuri tere. Imana yiyiziye mu kibuga aho byabereye, aho bavuga ko wasambaniye warangiza ugahakana, aho niho yiyiziye. Aho uvuga ko wagiye mu bapfumu warangiza ugahakana, aho niho hamuzanye, aje kureba ko wagiyeyo koko. Aho bavuga ko wakuriyemo inda ukavuga uti ndarengana, nasanga warayihubuyemo haraza kukudiha. Mbese mu yandi magambo yiyiziye kuri tere, yanze kumva amabwire, yanze kwishinga amagambo bakuvuga. Uvuga kurengana, uvuga ko bakurenganya, uvuga ko bagusebya, uvuga ko ari ukwandagaza itorero, uvuga ko mbese bakwatatse. Hari kumva ijambo riravuze ngo ndamanuka ndebe ko ibyo bakuvuga ari ukuri, nisanga ari byo ndabimenya, nisanga atari byo nabyo ndabimenya. Banyarwanda, inshuti z'umusaraba, Abarundi, abadiaspora, abantu muri hanze y'igihugu, hirya no hino mu isi, muri bitangazamakuru bigera kure. Iyi si mubona, iyi si turiho, isi irarangiye. Hanyuma musesengura ibyo musesengura. N'ubundi mpora niteguye, nimutanandasa muzanangonga, nimutanangambanira mufite ibyo muzacura. Ndabizi neza, ndabiteguye, nicaye mbizi. Ariko iyi ni impanda, isi igiye guhura n'akaga gakomeye, isi igiye guhura n'ibintu itigeze ibona. Mbonereho kubwira Imana yo kabyara, aba bana bari kuvuka ubu, Imana ibarengere. Abadafite imitima ikomeye, Imana ibakomeze umutima. Twahanuye inzara, muravuga ngo imvura izagwa, ngo muzarya dodo. Ndagira ngo mbabwire ko nta ekonomi ya dodo ibaho, nta kigo n'iki na kimwe kigeze gihunika dodo. Ndagira ngo mbabwire, iki ni igihe cyo gusenga, ni igihe cyo guca bugufi, ntabwo ari igihe cyo gusesengura ubuhanuzi. Iki si igihe cy'amakomanteri, iki si igihe cyo kwatakana, iki ntabwo ari igihe cyo gukomeza kubeshya abantu. Iki ni igihe cyo gushira amavi hasi. Abashumba b'amadini, abashumba b'amatorero, mukambara ibigunira, mugasasa hasi, mukigaragura mu ivu, mukanihira Imana, byibura tukareba ko hari ibyo yakwegeza inyuma. Ariko mukomeje kwigira abahatari, mwazanye amaparufe, murahuha, murakubita abantu hasi, abantu barinyarira, bandi barabyina kariwa nzenze mu rusengero. Ibintu byarakomeye, ntawe ushaka kwihana. Mbese muhangayikishijwe n'amaturo, ntawe ukibaza ku cyaha. Ubugingo bw'abakirisitu ntimukibyitayeho, nimuzane imigabane, nimuzane ibingibi. Mbese muhangayikishijwe n'amaturo kuruta guhangayikishwa n'intama Imana yabahaye gushumba. Muzabona ishyano nimutihana, muzahura n'akaga, muzabona amabara mutigeze mubona. Kasita Uwiteka ari we wiyiziye kuri tere. Abantu babaye imbere y'Imana mu bihe byashize, mwibuke, musubize amaso inyuma. Imana yatubwiye ibintu bikomeye,
iratubwira ngo haje amadini y'inzaduka, haje ibyorezo bikomeye, bamwe ntibazabibonera umuti. Bibiliya iravuga ngo ubwo bazabahamagara bababwira ngo nimuze, ngo Imana iraha nimuzajyeyo. Rero insengero zahindutse inzu z'abapfumu. Ntawe ushaka kujya gusenga ashaka kwihana, akeneye kumva uko ibintu bimeze. Mbese ni ukuraguza, mbese ni uguterekera, mbese ibintu byabaye agatogo, byabaye ibintu bidafite ishusho, byabaye ambutiyaje. Nyamara ndagira ngo mbabwire ngo umuhanga yiyarure, musohoke muri izo nsengero, umuntu wese asengeriwe, hanyuma namara kumva agwije imbaraga zo kujya guhangana n'iriya myuka mibi, namubwira iki? Twari twaravuze ngo ese duhuye twese tugasenga, hari hakwiriye iteraniro rihuza abahanuzi, rihuza abakozi b'Imana, inama y'igihugu ishinzwe amadini n'amatorero ikabahamagara ikabicaza, mugasubira ku rufatiro, bakababaza impamvu mwasengeraga igihugu, impamvu mutakigisengera. Ese twageze aho umwanzi atararasa umwambi? Ese twahindutse paradizo? Ese nta bitwugarije mubona? Rero ndagira ngo mbabwire, uzi ubwenge yiyarure. Ejo bundi sinzi aho nanyuze muri Nyagatovu, njyewe narababwiye ngo nzavuga, wenda nzabizire. Umuntu afata mikorofoni, dore ayifata icyo ndeba, arangije arahuha. Yahushye muri mikoro gusa, abantu nka 70 bivutagura hasi ngo bafite imyuka mibi. Hari n'undi wadukanye parufe. Abahanga mu kuroga, nubona ngo ufite icyangiro cyangwa aho unyuze ugenda unuka nta muntu kwemera, buriya uburozi bwa mbere muri tekinoloji y'abarozi, parufe ibamo. Mbaha amakuru, nubona umuntu ari mu bukwe ukabona umugeni arasaze, nta kindi bamuroze, uburozi bwari muri parufe. Hanyuma kuri ya parufe ibitumuka bayipuriza, ndagira ngo nkumenyeshe, ni kujya kubona ukabona umuntu aratombotse arasaze, kuko imwinjira mu mazuru, ahari umwenge hose irahinjira, hanyuma igahita isakara umubiri wose, ukabona umuntu arirutse ageze ate, arasaze. Nubona rero umushumba atinyutse mu ruhame agafata parufe agakanda agapuriza, buriya parufe ni uburozi bubi cyane. Wenda ibyo ntabwo ari byo binzanye kuza kubwiriza, ariko byose n'ibimenyetso bigendana n'izo mbaraga z'abakonikoni nabyo tuzajya tubivuga. Wenda ikiba kibe kama mbaya byose ni hahandi, ntiduteze kuzabona amahoro. Nta gihe umuhanuzi azahanura ngo akomerwe amashyi, cyane ko nta nayo mbasabye. Icyo nifuza nuko abantu mukanguka, bamaze kubatwara ubwenge, abandi barabatambye, abandi babaye abakozi babo, abandi mwarabimitse mu mitima ubwenge ngo mutahe, iyerekwa ngo mutahe, ihishurirwa ngo mutahe, kugira ngo uzapfe kuvumbura izi mbaraga z'aba bagabo bazanye muri aya madini. Ni ibintu bikomeye, ariko ndagira ngo ntangaze iri tangazo, ibi bintu Imana ije kubisenya. Kasitariyo yiyiziye, noneho ntawe itumye. Imana igiye gusubira mu mibare, Yesu agiye kongera abarure. Izo ntama mwangije, izo ntama mwamaze kugurisha, izo ntama zose mwagize uko mushaka, muzaziryozwa nimutihana. Mbonereho gutanga iyi message, umushumba waba akiri mu mwuka w'Imana, niba umaze kubona utwo washakaga, nakugira inama yo guhindura systeme, ugahumanura urwo rusengero, kitandukanya n'izo mbaraga, hanyuma ukayoboka Kristo. Nta kizatuma itagukoresha. Dutunze tudakoresha ayo maparofini, tubayeho tutafite izo mbaraga. Ndabizi imijugujugu ndayiteguye, ariko ibyo nta kintu bimbwiye. Umurimo ni uwa Data, umurimo ni uw'Imana, umurimo si uwa Theogene. Rero ndagira ngo mbabwire, abantu mukunda Imana, mwigarure bigishoboka, kuko amagare y'abantu benshi yamaze kumanuka, kandi Imana imaze kweza umugeni. Igihe kirageze, igihe kirageze. Navuze ku nzara, nongeye kuvuga kuri iyi nzara. Si ukwivuguruza, si no gusubira mu buhanuzi, ariko ibyo nahanuye ndabyibuka.
narababwiye ngo hazabaho inzara iteye ubwoba, abantu muzahunga Kigali, nongere mbisubiremo, nongere mbishimangire, abantu muzahunga uyu mujyi nk'abahunga igihugu. Nyabugogo izamera nk'inkambi kandi nta sasu rizavuga. Umuntu wese yifuze gutaha, bamwe muzataha n'amaguru, abandi muzabyimba amaguru, abandi muzajya murara ku nkuta z'imihanda musubira iwanyu n'amaguru, kuko inzara igiye gutera iyi si, inzara igiye gutera izaba ifite imbaraga. Oni nta kizayikoraho, UN ntizigera inanabyinjiramo, yewe umuryango mpuzamahanga ntuzayibonera igisubizo, kuko iki ni igihano kivuye ku Mana. Muraje muvuge muti se Imana ni inyicanyi, ese Imana si inyembabazi? Ariko abahanga bagifite umwuka wera nimuze turire. Umuhanuzi arahanura ariko agatanga n'inama. Muze tujye inama, ni Uwiteka avuga. Twiyarure turire, dusase ibigunira, tureke kwihagararaho bya bindi byo kwikomeza ngo Imana ni inyempuhwe. Ibyo ntawe utabizi, aho yadukijije ni henshi, nibyo twagiye tubona ni byinshi. Ariko mbibiri banga, mwaba pastori mwe, mwabashumba mwe, mwabadiyakoni mwe, mwabavugabutumwa mwe, mwabanyamasengesho mwe, mwabakunda igihugu mwe, mwabaririra isi mwe, mwakunda umurimo w'Imana, nimuze turirire igihugu cyacu, turebe ko byibura Uwiteka wagiye aturwanirira kenshi mu bintu igihugu cyacu cyanyuzemo, wenda hari icyo yakora, kuko byose biba bigishoboka. Ikimbabaje nuko muzibuka gusenga bitagishoboka. Ikimbabaje nuko muzibuka gusenga nabyo bitemewe. Ikimbabaje nuko muzibuka gusenga nabyo mutakibishoboye. Rero tugifite izi mbaraga, tugifite utwo turi gutoragura tukarya, tugifite ako kuka, nimuze dusenge tugaprofite, duhamagara Imana izaturengera, kuko byose biba bigishoboka. Nisabire guverinoma y'u Rwanda, guverinoma y'igihugu cyacu, nisabire umubyeyi Perezida Kagame, nisabire inteko ishinga amategeko, umutwe w'abadepite, nisabire abashinzwe ingengo ikigega cy'imari, mukomandinga ibiryo, mumere nko kwa Farawo ku gihe cya Yozefu, mukore sitoke y'ibinyampeke, mukore sitoke y'ibiryo bidapfa gupfa. Iki gihugu cy'u Rwanda mudepe ibiryo mu bigega, kuko iyi nzara izagera hose. Ariko byibura basi banyakubawa, abavuga rikumvikana, abageri bukuru, abumva iki kinyamakuru, abumva ubu buhamya, abumva ubu buhanuzi, abumvira ijambo, isi igiye kwinjira mu kaga gakomeye. Isi igiye guhura n'ibintu bikomeye cyane, ko ibi bintu mugiye kubona nibitegura imperuka, nibitegura kugaruka k'umwami wacu Yesu. Rero nimuze tujye inama, ni Uwiteka avuga, tugihumeka, hamwe no guca bugufi, hamwe no kwihana ibyaha. Bantu mukomeje kwishinga iyi myuka y'abatinganyi, aya madarapo yabo, nyamara nimukomeza kubyijandikamo, ntabwo ijisho ry'Uwiteka rizatureba neza. Muze twihane, muze dusenge, dusubire ku rufatiro. Mijugujugu yanyu niba mubona ariyo gisubizo, mujye guca n'iyindi. Niba guterana amabuye kwanyu ari cyo gisubizo, nababwira iki? Aha ntagire umvuga ngo natinye, ngo noneho ngo nari mfite ubwoba. Nta bwoba, cyane ko inzara, umupfu w'inzara abareba ukwe, umupfu w'inzara ateye ukwe. Nyamara turetse kwihagararaho, aya madini, aya matorero, izi nsengero mubona, abantu b'Imana, tukareka kuryana, tugashira inzobe hasi, tugashira ibyubahiro hasi, tukareka kwihagararaho. Uyu mwuka dayimoni yamaze guteza wo gupingana, mukawusenya mukawushira hasi, Imana yahagarara ku musozi wa Mo Kigali, yaturengera, yahagarara hejuru ya Rebero, yaturengera, yahagarara hirya no hino, yaturengera. Ndagira ngo mbabwire ngo hahirwa umuntu wese wumva iri jambo akarikurikiza. Rero ushobora kuba ushaka kwikirizwa, ushaka kongera kwisabanira n'Imana,
ushaka kongera kwisubirira muri korari, abatenzwe murengana muhohoterwa bazifuza no kubatengura, nabo bizabagora. Warenganirijwe inifomu, wagiye ugongana n'ibintu bigoye, wageragerejwe muri biro, wagiye uhura n'ibitosho mu murimo w'Imana, uranamuka uva mu nzira z'umusaraba ujya kwijandika mu byaha, urabandwa uraterekera, usubira mu kabare, usubira mu buraya. Nyamara ndagira ngo nkubwire, ukimara kumva ubu butumwa nturazike, si ngombwa kumpamagara, si ngombwa kugira ibindi ujyamo. Injira mu rusengero rukwegereye, wikubite hasi, uririra Imana, uyibwire ngo Mwami ndagarutse, icyo nzi cyo nuko nzi ko agakiza k'Imana karatwegereye kurusha igihe twizereye. Intwari ziranamutse, kisi igihe cyo gutontoma kw'intare, kisi igihe cyo gutontoma kw'idubu, kisi igihe cyo kumva kukomeye, ikisi igihe cyo kumva uri umuntu udasanzwe. Iki ni igihe cyo kumanuka ugaca bugufi ukagonda ijosi, kandi nutarigonda rizavunagurika, ariko niwemera guca bugufi imbabazi z'Imana ziracyahari. Rero ndagira ngo wifatanye nanjye gusenga, muze tunihe, muze turire, muze dutabaza Imana. Imana iracyari ku ngoma y'imbabazi, byose tugihumeka biracyashoboka. Iyi ndigabo muyishire hasi, muze turebe ko hari icyo Imana yakora. Yaraturengeye muri Covid, turayibona, mwese murabizi. Abantu barara Nyabugogo, bandi bataha n'amaguru, ibintu byabaye bibi, nta uzi iyo byaturutse, twabonye biza. Rero nidukomeza gukora ibyaha, tugakomeza kwihagararaho, inkoni y'Imana iracyahari, ntago iratuza. Kandi iyo umubyeyi akubise umwana we, ntago abamwanga, abamukebura kugira ngo agaruke mu murongo. Niba ugize icyifuzo, fatanya nanjye, twisungane, duhamagara Imana, ibintu byose biracyakunda. Va inyuma y'umuntu ukubwiye ngo turi ku ngoma y'imbabazi. Hanyuma imbabazi no gukora ibyaha biratandukanye. Va inyuma y'umuntu mutari mu cyerekezo kimwe. Va inyuma y'umuntu utari kukujyana kuri Kristo. Va inyuma ya Visa nubwo nayo ari nziza. Va inyuma ya Benzi nubwo nayo ari nziza. Va inyuma y'ama etaje nubwo nayo ari meza. Wowe jya wizerera mu ijambo ry'Imana, niwumva rije ari wowe rireba, upfukame ukimara kuryumva, ubwira Imana ngo Mana ndihannye, mbabarira, ijambo ryawe rinkozeho, uhereye none ndihannye. Kandi usubire mu rusengero, uwakuvudukanye ntazongera, kuko nawe imirindi igiye kumuvudukana nawe ntimworoheye. Ngana ku musozo rero, niwirukankana umugabo nkawe, uzasiga imbaraga zizagusubiza inyuma mu gihe nawe azaba kwirukankanye. Hanyuma ikindi kandi ndagira ngo nkubwire ngo umuntu ashobora kukwataka saa moya za mu gitondo, ugahura nawe saa sita bamumereye nabi. Umuntu ashobora kukuvudukana nimugoroba, mu gitondo ugasanga baramwatatse. Nta heza hisi guhora nuko Uwiteka. Mureke kwihorera, mureke kugambanirana, mureke gucurirana imico, mureke twihane. Yesu hari ikintu yiteguye gukora ku gihugu cyacu cy'u Rwanda. Niba ugize icyifuzo, tega amatwi wumvira isengesho. Data, ndagushimiye mu izina rya Yesu, ndagushimiye kubw'ijambo ryawe. Utanze imbuzi n'imiburo, uratubwiye ngo kuza kuraje, kandi ni wowe wiyiziye, uje kuri tere aho byabereye. Ubwo ari wowe wiyiziye rero, ijisho ryawe ntaho rihishwa, ntaho ukingwa, kandi ibyo wavuze no kubikora uzabikora. Nsabiye amahoro igihugu cyacu, amahoro isi yose. Mwami Imana, ibihugu duhana imbibi, abubashye Imana bakarwana intambara yo gukiranuka, ubambika imbaraga. Sengeye abari baraguye, abivuruguse mu byaha, abagiye bakora ibyangwa n'amaso yawe, imbabazi z'Uwiteka zongere zibagarukeho. Mana, ndagushimiye ko icyo ari cyo gihe abantu bagiye kongera kukwirukankaho bagushaka, abagutakaje bakongera kuguhiga bagushaka, batakaje umwuka wera bakongera kuza kuwushaka. Igihe kirageze ijambo ryawe rikongera kugira agaciro. Urakoze Uwiteka, ngaho bana natwe, kandi umuntu wese urwaye yakire gukira,
uwabuze ubwishu umwishyurire, ufite uwe muri gereza Mana umukureyo, ufite undi mu bitaro umukize, ijambo ryawe rigere kure kandi rifite imbaraga, ryambaye gukiza mu mababa yaryo none n'iteka ryose, amen.